iminsi myinshi kabisa na navugana na wa mutipe w'inshuti yanjye. Kandi wa mutipe yajyaga nkubita abana bameze neza. Abana ako akura muhunga zigucagura abakobwa niyo wa mbere. Kobwa beza bateye neza bamabuno mena. Ariko reka muhamagara ari ubwo muri iyi minsi yabafite cyana kimeze neza. Ko nimero yiwe nanditseho nde? Nanditseho nde? Ina ibonye. Singi nshura kumuhamagara leta nkubita pass ya weekend. Ah iciye mureka nicare reka nicare ubundi mvugane na mutipe. Mutipe nimero yo yari iciye ariko sinzi. Ah arongera arampamagaye. Yarampamagaye. Hello. Bimeze bite papa umeze utera iminsi myinshi? Turaburanye cyane turaburanye none naringira ngo rero kubera ko muri weekend nta kazi mfite naringize nkubite passe nkazazinda uje umpereza amana z'abana bafite ku mabuno abana bameze neza ibiremwa muntu ndabiza ngo muri estate wanyu bajya bimuka buri munsi kandi haza abana b'intoranye gusa babarobanurwa None tubona na kakanyu umpereze mapu neza. Ari bina akaraho papa. Eh kubera ko ndi ha. Sawa ndi hano hafi wanyu reka nze ntubize ko nanjye abana nanjye meze nabi ndi cyuma cy'ubugi habiriga nawe twahura ngancike. Sawa. Aya. Kwano ari cyana kimeze neza cyana ko giteye neza te neza ukobwa nakuvugishaho gato akuri mwiza sha uri mwiza kabisa bimeze bite se amahoro bimeze kumbona ntakuzi cyane ariko tumeze neza urasa neza cyane njya nkubona buri munsi ugukunda gucaho hano nicaye hano ndimo mfata akayaga nakomeze neza amakuru yawe ndakomeye mu rugo ni hehe mu rugo ni hano hafi Na nafi mu rugo wanyu? None ni gute utanzi kandi nanjye iwanjye ara. Wanyu naha? Iwanjye naha ngane niho naguze muri iminsi. Habaye wanyu se ryara? Oya hangase hanga ndatinze cyane. Gusa nagari cyane ariko mpaguze vuba ariko mpamaze nk'amezi nk'atatu. Yego koko. Njye nanzi ko nari iwacu uri kunoza habaye wanyu ryara. Oya tureke byinshi wanyu iwanjye ni hano. Tumenye ibyo ngibyo iwanjye ni hano. None nafata akanimero kawe se? Na telefone ufite? Oya. Wampaye gahunda neza nanayigura kugira ngo njye mbone ukuntu muvugisha kuko. Njye nta byo kugura nyine kuko nyishatse bayingura. Se kujya abakobwa abagunda abakobwa bagomba guca bugufi. Ca bugufi mu mutima ubuze ikiganiro nanjye tuganira. Rwo n'ukuntu uteye ntago byagombye kuba ufite umutima. Eh ubu. Ako nta mutima bawe ngira njye n'ubusanzwe. Ah kuteye neza umukobwa w'ijo. Ibyo ni ibisanzwe ari. Wari ubizi ko ufite imisa imeze nk'inkuta z'i Yerusalemu ariko n'umuhungu aturutse henda ariko suje nk'iyagatera sho si ryiza nk'umunara w'i Babeli ariko ngize amahirwe ndakubonye urama nuba nta nimero ufite waba ufite musaza najya gushakiraho musaza wanjye nose ubwo rero kumva ibyo bintu byashoboka ukanshakira kuri namba ya musaza wanjye cyakunda byashoboka wifite wayimpereza nta nubwo byaba Umukobwa uri gitangaza. Nese burushobora kumbwira ngo uteshere agaciro urukundo rwanjye? Oya nta rukundo nyine muri no minsi. Oya urukundo rugomba kubaho. Rukundo se bundi ni urwiki? Sho no gukundana bisanzwe ubushuti busanzwe. Nese ko muri ba handitse ngo dukundane, dukunde mugenzi wawe nkuko wikunda. Sinzira urukundo abahungu bikigiye mukenewe uruhe rukundo. Oya ngenda nifuza ubushuti nge na ukora umukobwa umeze nkawe utemberanye nanjye meze gutya. Cyaba ari ibintu byiza cyane. Ahubwo reka mpamagara umutipe twari dufitanye gahunda mubwire ko ihindutse nuko nkomeze nganire nawe kamubwire ko gahunda nimfitanye nawe ihindutse nimero y'umutipe kidacamo nimero y'umutipe tipe nimero ye nabwo iri gucamo mukobwa nkugoye gato y'ukampakanya kandi ndagusabye kanya se kangara n'umuntu utungana
n'iminota mike cyane ukumva kuri kwanje nabwo nabwo ndi bugutinze wakwicaranga gato nta kibazo none nari nifuje kugira ngo nzagira ibiganiro nawe niba ari nimero yawe uyimpereze tujye tuganira basi bisanzwe ndabize ubushuti buri kuri gushira mu biganiro rega nabwo ari ngombwa ngo urukundo ruhite ruza gutyo gusa tuzaganira uzabyumva eh ndagwa ariko nyine nuzansumba nyine nuko tuzatuganira bisanzwe nta kugusumba si hari umugabo usumbwa rega buriya n'umugabo ushobora no kumubona ku nzira nyine nta birashoboka kuba amanimero yawe niyo nimero yawe ndende kiri no kuri WhatsApp ndabona hariho n'ifoto yawe teneza wa mukobwa buri gitangaza ikibazo ntabwo ari ikibazo ni igisubizo kuri njye nta kibazo nacyo gusa ariko ni byiza cyane ubwo mbonye nimero yawe tuvugana ndabona wa mutipe yarampamagaye reka numve uko bimeze halo reka nigendere ndakumva nari mbonye cyacana cyari kirimo kinesha umutwe kimwe cyo muri karitsiye ariko nyine naje tundi mu nzira ndimo ndaza ntubize nanjye ku bintu bigendanye n'inkumi ko nanjye ndi mbangukira gutabara ubundi kera hari insuzanyo bajyaga bagera gutyo reba kubita Hano? Ndabikera, ibintu bya kera n'ibya kera nyine. Nzabanze ngukosore. Ibintu bya kera n'ibya kera none rero. Hanyuma ngufitiye ikintu bita umwana. Reka se. Araba atari umwana ufite pampa, aba ari umwana ukuze. Niba undi ugenda bigira gutya byizu. Arajegera. Abo nanjye nibo nkunda rero. Wenda mugutuye. Twavuganye buriya kuri telefone rero. Kuko nari mfite abantu barimo bansumba hari ariko byabaye ngombwa ko mbasha kuboneka kugira ngo gahunda yacu ive mu nzira uretse wowe witeze gato nkwereka reba hano urabona uyu mwana akaka ateye neza ameze neza cyane ntahire umwana akameze neza cyane wa ufite nimero yiwe abana nimero nayibura ku mwana ma nicyo nkukundira buri utuye ahantu heza abana bahora bimuka buri munsi abandi ba hano hose ni nkari ijya uyoboye umwana mushyashya waje wenda mumenye niyo mpamvu mwanateguye kuguhamagara rero ariko hari ikindi cyane duhuriye hano hirya gisanze nicaye ahantu gutya nicaye ndangire ndanakibeshya kwa kundi kwanjye nyine ndakibwita hano ni iwanjye ubuhanga ibintu byose ni amahoro nyine ndakibeshya pe bwa mwesikoro bwawe ntunzi se ariko mani cyari igihe ubeshya ababebi bikambabaza uzi cyane wampashije kiriya nahise mvana mu nzira narabisoje none reka nkwereke uwo mukobwa rero ni igitangaza uwo mukobwa se shitani azakwitwarira uwo mukobwa ntasa n'abantu niba mvuga ngo ikiremwa muntu mve ngo yarasizwe arasigirizwa ameze neza afite hasi noneho ateye nka gitari reba iyi foto urayibona wowe uno mwana ukuntu ameze wewe si umuntu ahubwo ngo ugiye kunyereka ndahita muha gahunda yo ku wa gatandatu uyu nguyu nawe yampaye nimero avuga ngo tuganira bisanzwe ariko byanga byakunda ndahita muvana mu nzu uyu nguyu we ntabwo ndamureka mbanze nkubwire ariko ubundi munsi ugira ngo rirarenga banza wumve tujye dukina ibindi ariko wamubonye wamubonye ntega amatwi ubanze unyumve tujye dukina ibindi ariko hari ibyo ushobora gukina nabyo bikaguhindutse ni iki none se niba gahunda yarinzanye si umukobwa none se niba muhuye n'undi urumva atari amata by'amavuta niba narinzanywe n'umukobwa ugiye kunyereka nkweretse n'undi mwenda ongera unyereke ndebe dore nguyu arasa n'abantu se reba ukuntu asa kandi n'utwahuye atoze bari bamutumye guhaha gatoya cyane kuko nabonaga afite n'ibikapu n'iki none ubu ngubu turamutse duhe nkavuga ngo turasohoke mbese manze nkubwire dore inshuti ariko arimo dushaka gupfa n'umugore wawe se uzi ko hari sisita mani abagore bawe ndabazi sisita wawe wahehe sisita wawe wahehe wewe